ndagusuje kandi ndizera ko umeze neza aho uherereye hose. Aba bakobwa babiri rero ubona hano, yasuye uw'ibumoso yitwa Ingabire Diana, akaba yaramenyekanye muri Miss Rwanda 2020 aho yabaye yatwaye ikamba rya Miss Congeniality, ndetse uw'iburyo yitwa Kamatari Sandra akaba yaramamaye cyane kuri Instagram aho yagendaga akora ama video yo kwamamaza company yitwa New Species, yagendaga baza abantu ibibazo babitsinda akabaha amafaranga, ariko kubera imiterere ndetse n'uburyo ki agaragara abantu bagiye bamukunda cyane, aho nyuma yavuye kuri New Species akagana kuri Kigali Phones, aho yakomeje gukora ako kazi n'ubundi ko kwamamariza izo company. Ni nyuma yaho yafashe umwanzuro rero wo kuva kuri izo company zombi, agafata umwanzuro wo kwikorera, ubwo yafunguye YouTube channel ye akaba ariyo akorera ama video agiye atandukanye. Uyu mukobwa rero nyuma yuko terminatinze contract yiwe na Kigali Phones bahise begera uyu Ingabire Diana kubera ko n'ubundi bafite shape zimwe, no kuvanga imiterere n'imwe, ibintu byakururaga abantu kuri uyu Kamatari Sandra, n'ubundi babonye ko undi muntu wabishobora ari Ingabire Diana. Ingabire Diana n'umuntu utari waramamaye cyane kuri Instagram, yari afite aba followers bari munsi y'ibihumbi 10, ariko kuvaho atangiye gukorana n'ino company yese atumbagira ubu yageze mu ba followers ibihumbi 10 kuzamura. Yarazwi cyane kuri TikTok, niwe yabafite aba followers benshi, ariko kano kanya akaba nawe yagiye kuri Kigali Phones akaba ari barimo akorana nabo kuri ubu, aho amakampani yamaze kuvumbura ko abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bakururwa n'abakobwa bateye neza cyangwa se bagaragara neza, bityo akaba ari bo bantu bakoresha mu kwamamaza product zigiye zitandukanye. Ibingibi bikaba bihesha amahirwe cyane abakobwa bo ku mbuga nkoranyambaga bafite imiterere myiza kugenda bibonera akazi, bakabona amafaranga menshi, aho ubwo baba basinyira amakampani bamamaza products zabo se cyangwa services bagenda batanga. Yes, kora subscribe rero kugira ngo ujye ukomeza ubane nanjye umunsi ku wundi.